Ngiye kuguha ikaze wowe ufunguye Learn with Dr. Olive, aho tubagezaho ibiganiro bijyanye n'ubuzima bw'abana ndetse n'uko twakwita ku mwana. Nimba ari ubwa mbere ugeze hano nguhaye ikaze kandi ngusaba gukora subscribe, nimba dusanzwe tubana mu biganiro nawe wiyumvemo ikaze. Uyu munsi ndashaka kukubwira ku bintu bijyanye n'uko abana barwara icyo mu nda ndetse n'ukuntu ababyeyi twakwifata igihe cyose umwana yagaragaje ibimenyetso byerekana ko afite icyo mu nda, cyangwa mu ndimi z'amahanga icyo twita colic abdominal pain mu bana. Ibyo rero nibyo tugiye kuganira muri iki kiganiro, urunguka byinshi ku bijyanye n'impamvu, mwunguke byinshi ese ni iki nakora kugira ngo umwana muturishe igihe cyose yagaragaje ibyo bimenyetso. Niba utarakora subscribe ndagusaba gukora ku nzogera kugira ngo tujye tubana kandi twungurane byinshi bijyanye n'ubuzima bw'abana. Uyu munsi rero tugiye kwibanda tumenye kandi ku bintu bijyanye n'icyo mu nda mu bana. Ese icyo mu nda giterwa n'iki? Ese waba wari usanzwe ubizi? Uyu munsi nkuzaniye igisubizo kugira ngo usobanukirwe byinshi bijyanye n'ibibitera ndetse n'uko wakwifata. Ubundi icyo mu nda cyangwa icyo twita colic abdominal pain mu bana ni ibintu bisanzwe bitewe n'uko umubiri w'umwana cyangwa ingingo z'umwana nyinshi zo mu nda ziba ziri kugenda zikora. Ibyo rero bizatuma muri cya gihe umwana akivuka mu byumweru 3-6 kugera ku mezi 3, akenshi niho abana bashobora kugaragaza ibimenyetso byo kurwara icyo mu nda. Ariko kenshi abana bakunda kugaragaza ibimenyetso cyangwa bigasa nk'aho bikomera cyane bagejeje ibyumweru 6. Nanone uko agenda akura ibimenyetso cyangwa ibimenyetso agaragaza bigenda bigabanuka, nibuza abenshi ku mezi 3 usanga biba byahagaze. Rero ni byiza yuko mumenya ko icyo mu nda ni ibintu bisanzwe ku bana, ariko nanone ni ibintu bibangamira ababyeyi kuko uba usanga umwana atameze neza, arira cyane. Ibyo rero bikaba bituma ababyeyi benshi bahangayika kuko akenshi ntibaba bazi ikibitera, ntibaba banafite ukuntu bari bwifate igihe cyose umwana yarwaye icyo mu nda. Ubwo rero nk'uko mbibabwiye, umwana agaragaza ibimenyetso by'icyo mu nda nibuza hagati y'ibyumweru 3 kugeza ku mezi 3, ariko bigakomera cyane ku byumweru 6. Noneho nyuma y'ibyumweru 6 ibyo bimenyetso bigenda bigabanuka gake gake, ku mezi 3 abenshi biba byashize, ariko hari n'abo bishobora gutinda bikageza ku mezi 4. Ese ni ibihe bimenyetso bigaragaza ko umwana arwaye icyo mu nda nta kindi kibazo afite? Igihe cyose umwana arira mu buryo budasanzwe, nibuza akarira mu gihe kirenze amasaha 3 ku munsi, kandi bigahora ari ibintu biza amasaha ameze nk'aho ari amwe. Ikindi ibyo bimenyetso bikaba byamara nibuza ibyumweru 3 cyangwa birengaho, kandi ibyo bimenyetso bikaza nibuza inshuro 3 mu cyumweru. Ibyo bimenyetso akenshi umwana agaragara arira cyane mu buryo budasanzwe. Igihe rero cyose uzabona umwana arira mu buryo budasanzwe igihe kirenze n'amasaha 3 ku munsi, kandi bikaza inshuro 3 mu cyumweru, bikamara igihe kingana n'ibyumweru 3 cyangwa birenga, nta kindi kimenyetso umwana afite, umwana yonka, iyo atari kurira uba usanga umwana yonka, umwana yituma, umwana yihagarika, umwana yiyongera ibiro, icyo gihe bizakwereka ko umwana ari icyo mu nda arwaye. Nta mpamvu rero yo guhangayika, ahubwo ni ukumenya se ni gute nakwitwara nk'umubyeyi kugira ngo umwana amufashe, cyangwa mbe nahagarika icyo mu nda, cyangwa mbe namufasha kugira ngo yongere amererwe neza, ave muri ya state yo kuba ari kurira cyane, yongere amere neza. Ngiye kukubwira rero bimwe mu bintu bizagufasha kugira ngo umwana wawe niba yarwaye icyo mu nda kibe cyahagarara cyangwa kibe cyakoroha. Ikintu cya mbere umubyeyi akwiye gukora igihe cyose umwana yarwaye icyo mu nda, hari icyo twita ngo swaddling cyangwa gupfuka umwana mu gice cyane cyane kijyanye
no mu gice cyo mu nda. Icyo gihe ushobora gufata akenda cyangwa ishuka cyangwa agashuka k'umwana ukaba wamupfuka neza ku buryo umwana agira ubushyuhe, yumva ikindi ari protected. Iyo wamupfutse ukamupfuka neza, umwana azumva ari protected, yumva ari muri ya zone twita nk'aho ari comfort. Igihe umwana bizamworohera yumve yongeye kumererwa neza, icyo mu nda kibe cyakoroha, kurira bihagarare cyangwa kurira bigabanuke. Ikindi kintu wakora umwana abaye ari kurira cyane yarwaye icyo mu nda, hari ukuba wamufata ukamushyira ku nda, waba uri umupapa se cyangwa uri umumama, ushobora gufata uwo mwana ukamwiryamishaho ku nda. Ikindi biba byiza iyo umwiryamishijeho nawe wakuyemo nk'utwenda, kugira ngo ubushyuhe bwawe n'ubw'umwana bimere nk'aho bihuye. Biba byiza rero iyo umwiryamishijeho wakuye utwenda ariko ukamupfuka ku gice cyo hejuru. Icyo gihe bizagufasha kugira ngo umwana wawe, iyo wamwiryamishijeho hari imisemburo twita oxytocin, ni umusemburo w'urukundo umubiri w'umwana ushobora gutanga, noneho umwana akumva amerewe neza. Ikindi iyo wamwiryamishijeho bituma umusemburo twita cortisol cyangwa ni umusemburo wa stress nawo usa nk'aho ugabanuka, bityo umwana akongera kumva amerewe neza. Kandi ikindi kumushyira ku nda yawe cyangwa ku gatuza kawe wamwiryamishijeho bituma n'umutima utera mu buryo bwiza n'ibihaha, cyangwa umwana akabasha guhumeka neza, kuko umutima wawe n'umwana biba bisa nk'aho biri guterera hamwe, noneho umutima w'umwana nawo ugatera neza mu buryo buri regular, nimba ariko navuga. Hanyuma umwana kurira bikaba byahagarara. Ibyo nubikora bizafasha umwana wawe. Nk'uko nabibabwiye, ikintu cya mbere wakora ni uguha umwana ubushyuhe cyangwa ukamwishyira ku nda umwiryamishijeho nawe wakuyemo utwenda. Ikindi kintu cya gatatu ushobora gukora ni ikintu twita nka distraction. Distraction rero harimo ibintu byinshi. Ushobora gufata umwana uri kurira cyane mu buryo bwo kurangaza ubwonko, ushobora kumuririmbira, ushobora kumufata ukagenda uzenguruka umutemberana, ibyo nabyo bizagufasha. Ikindi muri distraction ushobora gusa nkaho uri kumubyinisha, ibyo nabyo bizafasha kugira ngo ubwonko buse nk'uburangayeho, hanyuma no kurira bihagarare. Ikindi kintu wakorera umwana kugira ngo icyo mu nda gihagarare bigabanuke kuba yarira, ni nko konsa umwana. Gufata umwana ukamushyira ku ibere biri mu bintu nabyo bizatuma kurira bigabanuka. Cyangwa utamushyira ku ibere ufite ka kantu twita pacifier, ka kantu ushyira mu kanwa k'umwana, ibyo nabyo bizatuma umwana kuba yarira bigabanuka. Ikindi kintu ushobora gukorera umwana nimba ubona ari kurira cyane, ushobora gufata umwana ukaba wamwoza utuzi tw'akazuyazi dushyushye. Ubwo bushyuhe umwana azaba ari kugenda abona biri muri bimwe bizatuma nanone kuba yarira byagabanuka. Ikindi kintu, kuba wamukorera massage haba ku nda se, haba mu mugongo, ibyo nabyo bizatuma kuba umwana yarira bigabanuka. Ndumva ibyo bintu byose nubikora hatazaburamo kimwe na kimwe kigukorera igihe cyose umwana wawe ari kurira cyane. Nk'uko nabibabwiye, icyo mu nda ni ibintu bisanzwe ku mwana wese uri hagati y'ibyumweru 3 n'amezi 3, ariko nanone bigenda bigabanuka uko umwana agenda akura. Ikindi mukamenya yuko biterwa n'uko ibice byo mu nda biba biri kugenda bikura byongera mu ngano se, ibyo nabyo biri mu bituma umwana arwara icyo mu nda. Ariko kandi nabwiye bimwe mu bintu ushobora gukora kugira ngo umwana uri kurira cyane agabanuke kurira cyangwa kuba yarira bigabanuke. Icya mbere harimo kumuha ubushyuhe ukoze icyo twita swaddling, harimo kuba wamushyira ku gituza cyawe wikuyemo umwenda, waba umupapa cyangwa umumama,
ukamushyira ku gituza cyawe, biri mu bizatuma bituma umutima utera neza, ibihaha bikora neza, umusemburo w'urukundo witwa oxytocin wiyongera, umusemburo wa stress witwa cortisol ugabanuka, ibyo biri mu bizatuma umwana amererwa neza. Ikindi nabwiye ko ushobora kumwonsa cyangwa ukamushyiraho ka kantu twita pacifier gatuma umwana akomeza kumera nk'uri konka, nabyo bizagabanura kuba umwana yarira cyane. Ikindi nabwiye ko umwana ushobora kumudisitarakitinga, wamuririmbira, wamutemberana, ibyo nabyo biri mu bizatuma kurira bigabanuka. Ikindi ushobora kumwoza, nabyo bizatuma umwana kuba yarira bigabanuka. Ndumva ari ibyo ngibyo. Niba rero waba ufite akana gato nugakorera ibyo bintu utekereza ko gafite icyo mu nda, nta kindi kimenyetso afite, ari ukurira cyane bidasanzwe mu buryo burengeje amasaha 3 ku munsi, ikindi akarira nibuza inshuro 3 mu cyumweru, ikindi bikaba bimaze ibyumweru 3 cyangwa birenga nta kindi kimenyetso kindi afite, uwo mwana azaba arwaye icyo mu nda. Icyo wiga ni uburyo bwo kumuturisha, kuko kugeza ubu siyanse ntabwo iragaragaza ko hari uburyo umuntu ashobora gutanga imiti cyangwa buri medikale ushobora guhagarika icyo mu nda, kuko ni ibintu bisanzwe ku bana. Ariko nanone tugomba kwiga tekinike zose zadufasha kugira ngo nimba umwana amerewe nabi cyangwa hari ikintu kiri gutuma atamererwa neza, twiga uburyo ki tumufasha kugira ngo yongere amererwe neza. Ibyo bintu rero byose nubikora, umwana azongera kumererwa neza, nawe wongere kumva umerewe neza nk'umubyeyi, nk'umupapa cyangwa umumama. Ndumva ari ibyo. Nizere ko iki kiganiro hari ikindi kintu gishyashya wongeye kwigiramo, bigiye gufasha mu mikurire myiza y'umwana, ndetse n'uburyo ki umuntu yita ku mwana. Niba utarakora subscribe, kanda ku nzogera kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bitugaragariza cyangwa bitwereka uburyo wakwita ku mwana kugira ngo akure ameze neza. Ciao ciao.